Reka nsuhuze wowe ukurikirana ibiganiro byacu tudahwema kukugezaho umunsi ku munsi. Nawe udukurikiranye ku nshuro ya mbere cyangwa se niba ari bwo bwa mbere ukurikiranye ibiganiro bya Hakika Empire, ndagira ngo nkubwire ukore subscribe, ubanze ukande ku ijambo ryanditseho subscribe kugira ngo tujye tubana umunsi ku munsi. Niba ushima ibiganiro tukugezaho, jya ubitugaragariza muri comment, kuko murabizi ko ari mwebwe dukorera, kandi niba ufite n'inyunganizi wayitugezaho tukabasha kugira ibyo natwe duhindura. Yes, ntizimbye mu magambo, reka mbahe icyatuzinduye. Hari ku munsi wo kuwa kane, byari itariki 9 rwose muri iki cyumweru, nibwo hari kugenda haba ihuriro ry'urubyiruko, aho ryari rihuje abarenga 75,000 muri Kigali Arena cyangwa se muri Beka Arena. Haje kugaragaramo ikese zigiye zitandukanye, ariko twe tuje kuvuga kuri kese y'umwana waje kuba yagenda yangirwa kwinjira mu ngabo z'igihugu, ndetse akabasha no kubigaragariza His Excellence, akaza kumubwira umubabaro n'agahinda atewe no kuba atari kugaragara mu ngabo z'igihugu, kandi mu by'ukuri we aribyo yifuje kuva yasoza umwaka w'amashuri we, aho yaje kusoza mu mwaka ushize. Uyu mungu yitwa Iradukunda Didier, akaba avuka mu karere ka Gasabo, akaba yasoje umwaka w'amashuri ushize, aho yasoje icyiciro cyisumbuye cy'amashuri, ubwo twavuga ko ari secondary schools, aho yaje kuzamura ikibazo avuga ati, njyewe Perezida nyakubahwa, njyewe nasoje umwaka ushize, nifuza kujya mu gisirikare, kandi byose basabaga nari mbyujuje, ariko nza gukubitwa n'inkuba, nza kugenda nangirwa no kwinjira mu gisirikare, ntazi impamvu nangiwe, kuko njyewe ibyo basabaga byose nari mbyujuje, ndetse mfite n'amanota meza. Niko Perezida yaje kumuca mu ijambo, aramubwira ati, ibyo ntibyumvikana, ati bigomba kuba hari ikibyihishe inyuma, ahita abwira minisitiri ushinzwe iby'umutekano gufata ibigendanye n'imyirondoro identification z'uwo mwana, kugira ngo abone uko akurikirana icyo kibazo. Yaje kugenda akurikirana iyo kesi, ni nacyo gituma ku makuru twe turi gukura mu gikari atizewe 100%. Twabateguriye amwe mu byegeranyo cyangwa se bimwe mu byaranze uwo mwana mu rugendo rwe rwo kujya mu gisirikare, hase inzitizi imva n'imvano byo kwangirwa kwinjira mu gisirikare byo byatangiye bite. Ndaje nanone nongere nguhe ubwino kuri iyi nkuru, ariko nakwibutsa gukora subscribe niba ari ubwa mbere tubanye, kugira ngo tujye duhora tubana umunsi ku munsi. Ku makuru dukesha igihe.com cyanditse inkuru ku munsi wo kuwa kane, cyanditse inkuru ikubiyemo iby'uyu mwana byose, ari nacyo gituma natwe twifuje kubibasangiza mwebwe mudukurikirana umunsi ku munsi. Baranditse bati, uyu mwana Iradukunda yaje kuba yangirwa kujya mu gisirikare kugira ngo bitewe n'uko ngo yari afite uburebure budahagije cyangwa se yari mugufiya, dushatse no kubishyira muri ayo magambo ngo yari adafite uburebure bwasabwaga.
nyuma yuko iyo kesi ikomeje kugenda igorana, amakuru twongera tugakesha ikinyamakuru Kigali Today, baranditse bagira bati uyu mwana nyuma yo kwangirwa kwinjira mu gisirikare nawe yaje kuba azira ko ngo adafite uburebure bukenewe cyangwa se ari mugufiya mu magambo make, ariko mu by'ukuri mu byangombwa bisabwa iyo umuntu agiye kwinjira mu ngabo z'igihugu, tuzi ko basaba diplome cyangwa se amasatifiketi bitewe n'urwego ushaka kwinjiriramo, ariko bagahera kunoza bagahera kuri diplome yo mu wa gatandatu, bagahera kuri certificate, bagahera kuri ubwo ndavuga certificate zo muri Troncome, bakaba bahera no kuri kaminuza. Iyo bavuye nyuma yo gucekinga academic background, bakurikizaho ikigendanye n'ubwenegihugu, kuba uri umunyarwanda ntago wakora mu ngabo z'igihugu utari umunyarwanda. Nyuma yo kureba ibyo bigendanye no kuba uri umunyarwanda, bareba ibyemezo byo kuba ufite discipline cyangwa se kuba uri indakemwa, izo nizo bita certificate of merit, kuba nyine warakoze ibikorwa bigaragaza ko nta kintu kibi wigeze ugirana n'abaturage. Bakongera bakareba niba utari ku rutonde rwa bamwe mu babujijwe gukorera leta, bava kuri ibyo bagakurikizaho kuba ufite imyaka 18 uri hagati ya 18 na 25 bitewe n'urwego ushaka kwinjiriramo. Ariko muri ibyo byose maze kuvuga hejuru, uyu urebye ubona ko nta hantu bapima santimetero, nta namwe bapima ibyemezo by'uburebure cyangwa se iby'ubugufi, n'uwaba bipima yabagaragaza ibijyanye n'ivangura. Twese tuzi neza aho ivangura ryatugejeje mu 1994. Rero niba ariko byagendekeye uyu mwana bitewe n'ibimenyetso dufite, bitewe n'amagambo agaragara, kuko nimba yarakorewe ivangura abarikoze rwose nta kabuza baraza kuriryozwa, baraza kubyishyuzwa kugira ngo batazongera kuba bakoreka igihugu cyacu bitewe n'ibyo bintu bya discrimination. Kandi mwese muzi neza ko kujya mu gisirikare cy'u Rwanda nk'uko Perezida Paul Kagame yabivuze, ibyo bintu mvuze hejuru iyo ubifite nta kindi kintu rwose uburamo, nta kabuza uremererwa, keretse babaye bashaka umubare runaka wenda batarenza. Namwe murabyumva, twese ntabwo twari twihutira kuba bamwe mu bagize ingabo z'igihugu, ntabwo twese twaba abasirikare, ariko nanone niba nta mubare bashyizeho wabo bashaka, nanone nta cyabuza abantu bose kwitabira bitewe n'uko ibisabwa byose babyujuje. Minisita w'umutekano arakomeza gukurikirana iyi kesi, bityo akomeze kugenda atangaho amakuru yimbitse cyangwa se yisumbuyeho. Iyi wari ukurikiye ni Hakika Impaya, naho njye kugezagaho iyi nkuru ni ku bindi bisobanuro watwandikira kuri comment, ubundi natwe tukazisoma tukazagenda tugusubiza. Komeza kubana natwe umunsi ku munsi. Hasta la vista.